Emmanuel ati ndagiye ye gucungura umuntu. Inama yateranye mu ijuru abura ucungura umuntu. Emmanuel ati ndagiye ye gucungura umuntu. Niwe Data, niwe Mana, niwe Imana iri kumwe natwe. Niwe Data, niwe Mana, niwe Imana iri kumwe natwe. Inama yateranye mu ijuru abura ucungura umuntu. Emmanuel ati ndagiye ye gucungura umuntu. Niwe Data, niwe Mana, niwe Imana iri kumwe natwe. Niwe Data, niwe Mana, niwe Imana iri kumwe natwe. Yasize icyubahiro cye azamura isi y'imiruho kugira ngo mbone ubugingo. Ubu njyewe ndamushima. Yasize icyubahiro cye azamura isi y'imiruho kugira ngo mbone ubugingo. Ubu njyewe ndamushima. Niwe Data, niwe Mana, niwe Imana iri kumwe natwe. Niwe Data, niwe Mana, niwe Imana iri kumwe natwe. tuza gupfusha umuririmbyi mu buryo butunguranye kandi wari ingirakamaro, umuririmbyi bita Mugiraneza Emmanuel waririmbaga muri korali Safiro, yaje kwitaba Imana ari mashyashyana mu myiteguro yari ihari igamije n'ubundi kunoza igiterane cyari gihari ndetse n'iki giterane cy'uyu munsi. Aza kugira impanuka ya moto yitaba Imana. Ni umuririmbyi muri twe kandi wagerageza kugira ishyaka ryo kugira ngo habe impinduka mu bijyanye n'iterambere ry'amakorali. Turagushimiye, tugushimiye neza kitarondoreka, tugushimiye ko turinze muri myaka yose itambutse tukaba tugihumeka umwuka wazima. Nubwo ari bagenzi bacu ari bene data muri Kristo batashe barangije urugendo rwabo, ariko twe tukiriho turagusaba ngo duhe imbaraga. Agura umurimo wawe Mwami muri minsi ya nyuma y'iherezo, kandi utwongerera imbaraga zo gukomeza umurimo wawe, kuko wavuze ko abapfapfire mu Mwami baba baruhutse ibiro n'imihati yabo, imirimo ibaherekeje ibakurikiye. Barena buri umwe wese wakarije ibirenge kuri umusozi, mu izina ryawe Yesu ntave ubusa, agabane kuko uwegereye agabana. Fasha ababwirizabutumwa mu ndirimbo bagiye kuzeba ibihimbano by'umwuka, bamika imbaraga. Marayika ushinzwe ivugabutumwa kuri uyu munsi abarena buri wese Mwana, turahagarika imigambi ya Satani, turukana imitego y'abadayimoni, inzira zose z'abazimu turazifunze mu izina rya Yesu. Igiterane cy'umugisha muri byose tubyamaje mu izina rya Data twese n'Umwana n'Umwuka wera. Amen. Bye.
ndagira ngo twakirane duhereye ku buyobozi buyoboye amakorari muri ADPR paruwase yacu ya Nasho. Mu minsi ishize murabizi mu mavugurura yagiye aba mu itorero ryacu ADPR, muri paruwase yacu nanone hongeye kubakwa inzego z'abaririmbyi. Rero abaririmbyi mwagiye muhurira ku mazone mushyiraho ubuyobozi, ariko kuri iyi saha ntago mwari mwakamenye abatowe muri izo nzego kuko zagiye zigenda zizamuka zitoramo. Ndagira ngo mpamagare ku abantu bo muri mpuzamakorari ya paruwase ku rwego rwa buri zone. Ndagira ngo mpamagare zone ya Murindi, abagize komite mpuzamakorari ku rwego rwa zone ya Murindi bose baze bahagarara bihute. Ubwo Gatongo nabo baraza kuba bitegura, hanyuma tuze gukomeza na zone ya Mpanga. Uyu uri kuza ni perezida wa mpuzamakorari ya zone ya Murindi. Amazina ndetse Batuzi Pascal kora umurimo w'Imana muri korali ya King. Hanyuma arakoze cyane perezida. Kugira ngo twihute arajya mvuga amazina ye, azamura ikiganza wa Pepe. Haleluya. Amazina yanjye ni Manire Etienne, nshinzwe umurimo w'ubugenzuzi muri paruwasi ya Nasho. Paruwasi ya Nasho sha. Ubwo ntiweguje abo hejuru yawe cyane muri zone ya Murindi. Ni Itegeka Simeo Dirija muri zone ya Murindi. Amen. Bizimana Jean Baptiste, umujyanama muri zone ya Murindi. Uraho. Ye nitwa Tuyisenge François ubukungu. Zone ya Gatongo ko mutaza guhagarara. Zone ya Murindi hano niho turi. Haleluya. Amazina yanjye ni Nshimiyimana Jean Dodier, nkaba mpagarariye ingenzuzi muri Susantre muri Mana y'ijuru wamugisha. Haleluya. Yesu nashimwe. Nyagasana Nusiyaka, nshinzwe ubujyanama n'izone ya Murindi. Mana iguhe umugisha. Amazina ni Munyabugingo Jean Bosco, nkaba mpagarariye zone ya Gatongo, akaba ari njye perezida. Imana iduhana umugisha. Haleluya. Amazina yitwa Ngabonziza Bernard, ndi vice perezida muri zone ya Gatongo. Imana iduhana umugisha. Haleluya. Amazina nitwa Nsengimana Emmanuel, nkaba ndi umwanditsi muri zone ya Gatongo. Imana iduhana umugisha. Haleluya. Amazina ni Mukanzigiyayo Alphonsina, akaba ari njyewe ushinzwe umutungo muri zone ya Gatongo. Yesu nashimwe. Nitwa Tuyisenge Emmanuel, nanjye ndi umujyanama muri zone ya Gatongo. Haleluya. Amazina nitwa Manirama Gaspard, ndi umujyanama muri zone ya Gatongo. Haleluya, haleluya. Ni Mukamutu Serafina, muri zone ya Gatongo, ndi umujyanama. Murakoze. Haleluya. Haleluya. Amazina ni Mazimaka Feliciani, umujyanama muri zone ya Gatongo. Abaririmbyi bo muri zone ya Gatongo mwarebye abayobozi banyu. Imana yo mu ijuru bahereza umugisha, mujye kwicarira. Duhere nanone Nkaba ndi perezida mpuzamakorari muri zone ya Mpanga. Imana ihabwe icyubahiro. aba bakirimo abaperezida bose baje barongoye iyi mitwe, ndabashaka hano inyuma y'aba bantu bo muri zone Gatongo, abaperezida gusa. Haleluya, haleluya. Nitwa Ndagijimana Celestin, ndi vice perezida muri zone ya Mpanga. Murakoze. Amina, haleluya. Amazina nitwa Kazuri Mariamu, njyewe ndi umubitsi muri zone ya Mpanga. Mana iduhane umugisha. Mana iguhe umugisha. Haleluya, haleluya. Amazina nitwa Bagiriyeho Eugene, ndi umugenzuzi muri zone ya Mpanga. Murakoze cyane. Twakagombye kuba tubabona hano. Ubwo nta kundi, niba hari korali ifite umuperezida ugenda gake, ubwo iraza kumenya ikiza gukurikira. Tuzamure amaboko tusuhuze abaririmbyi twese. Imana yo mu ijuru ibahereza umugisha, mujye kwiyicarira. Nitwa Ndayisabye Jean Damascene, nkaba ndi vice perezida mu rwego rwa paruwasi.
Nitwa Jerome Nizeyimana nkaba ndi umutoza mu rwego rwa paruwasi. Nitwa Nyiraneza Berita nkaba n'umwanditsi mu rwego rwa paruwasi. Nitwa Niyonsaba Florentina nkaba ndi umubitsi wa paruwasi. Nitwa Mukarugira Denise nkaba ndi umugenzuzi mu rwego rwa paruwasi. Nitwa Ndagijimana Celestin nkaba ndi umujyanama mu rwego rwa paruwasi. Imana yo mu ijuru ibahereza umugisha ko mbona wagira ntabwo mwishimiye abayobozi banyu babayoboye. Imana yo mu ijuru ibahereza umugisha bajye kwiyicarira. Turagira ngo kandi ubutumwa bwiza bwacu ntekereza ko iki gishobora kuba ari igiterane cya mbere kibayeho gihuje paruwase yose. Ababwirizabutumwa gusa abapasiteri batarimo nibaze nabo begere hano hafi basuhuze itorero ry'Imana ry'abaririmbyi riteraniye ahangaha. Turamukanye. Haleluya, haleluya. Amazina ni Nsengiyumva Posiyeri ku itorero rya Murindi. Murakoze. Yesu nashimwe. Amazina nitwa Nishaka Reveriye ku itorero rya Kagamba. Haleluya, haleluya. Amazina ni Umugisha Tumusiye ku itorero rya Kiruhura. Imana ibahe umugisha cyane. Haleluya, haleluya. Amazina ni Garasiye Habimana ku itorero rya Gisagara. Yesu aduhane umugisha. Haleluya, haleluya. Amazina ni Jean Pierre Habinshuti ku itorero rya Mpanga. Haleluya. Amazina ni Twizeyimana Celestin ku itorero rya Mushonyi. Amen, amen. Haleluya. Amazina ni Munyemana Jean Baptiste ku itorero rya Beteli. Imana iduhane umugisha. Haleluya, haleluya. Amazina ni Karimonda Emmanuel ku itorero ry'Ibanga. Hanyuma bagihagaze turagira ngo duhamagare n'ubundi abapastori bacu nabo begere hino nabo hanyuma nabo tubakire ibyo biza kuba byiza. Ndumva ntacyo bitwaye. Abapastori bacu bose na Muzehe François yatambuka. Twamenema Juvenal itorero rya Kibimba zone ya Gatongo. Murakoze. Yesu nashimwe. Haleluya, haleluya. Haleluya. Nitwa Nemeyabahizi Felicien, pastor mu itorero rya ADP Paruwase Nasho, kaba nyoboye itorero rya Nyabubare. Imana idahana umugisha. Haleluya. Aho yankuye. Nitwa Mpatswe n'umugabo Adriyani, umukozi w'Imana. Imana yagiriye ubuntu nyobora itorero rya Sinayi. Imana. Haleluya, haleluya. Amazina ni Pastor François, itorero rya Murindi. Juvenal ni umuyobozi wa zone Gatongo. Twese turimo twese. Hanyuma Felicien akaba umuyobozi wa zone ya Murindi. Twese turimo. Sibyo? Hanyuma abakozi b'Imana bose duteranira ahangaha turabakira mu izina rya nde? Ahantu harimo urunyurane. Turavugaga ngo turabakire mu izina rya Yesu. Amina. Hanyuma no mu ijuru bazatwakirane. Amen. Ntacyo bitwaye. Turabakire mu izina rya nde? Nitwa Bizimana Meshake, ni umuyobozi w'ingabo mu murenge wa Mushikiri. Nkaba naje nerekeje amakorali yaturutse Gatongo, kandi nkaba ndi n'umubwirizabutumwa mu buryo bw'itorero. Ndi mwarimu usengeye. Imana iduhane umugisha. Haleluya. Amen, haleluya. Amazina ni Munyengabire Frederic tuka ku mudugudu wa Rugara. Ibindi Imana iduhane umugisha. Haleluya. Amen. Haleluya. Imana ishimwe.
nitwa Nzasenga Mariyamu, naturutse mu ntara y'Iburengerazuba mu karere ka Nyamasheke, sengera muri paruwasi ya Buhinga. Abantu bajya Kongo na Kamembe muzahabona. Ndi umuririmbyi muri korali Jerusalemu itegura gusohora indirimbo kuri 28. Ndi umuvugabutumwa Yesu aduhana umugisha. Murakoze. Haleluya, haleluya. Ese hari undi muntu waba uhari tudahaye ikaze? Ndabona ntawe, reka twakire operation officer. Ndabona nawe yahageze, tumuhe ikaze mu izina rya Yesu. Ahaguruke dusuhuze ngira imbere. Mwaramutse neza. Nejejwe no kubana namwe muri iki giterane kigari kingana gitya, by'umwihariko harimo amakorali menshi amwe ntarinzi. Nitwa Uwizeye Anne Marie, umubyeyi w'abana 4 n'umugabo. Nkorera hano nk'uko babivuze, nshinzwe guhuza ibikorwa bya paruwasi yose ya Nasho. Ariko urugo rwanjye ruba i Kigali. Kuba nemeye kubana namwe muri iyi wikendi ntabwo biba byoroshye, ni umugisha ukomeye. Ndizera ko turi bugirane ibihe byiza. Murakoze. W'ururembo rw'Iburasirazuba Emile Rwangoma, akaba n'umuyobozi wa paruwasi muri iyi minsi. Turamutegereje rero ntarahagera, turaza kumuha ikaze igihe ari buhagere. Ndagira ngo rero muri uyu mwanya tumaze kumenyana, ndagira ngo twese duhagurukire hamwe kugira ngo duhane ikaze mu izina rya Yesu. Twese duhagaze. 1 2 3. Murakaza neza bene data. Imana ibamugisha hamwe natwe, turabishimiye kandi turabakunda. Amen. Buri korali iza kuririmba indirimbo 2, ariko tukaza kugira ibyiciro bibiri. Icyiciro cya mbere twababwiye ko hazaririmbwa indirimbo imwe isanzwe. Izo ndirimbo nizo zirakora ku cyiciro cya mbere. Icyiciro cya kabiri kirakorwaho n'indirimbo zatanzweho insanganyamatsiko abantu bagomba kwandikaho. Hanyuma ndumva rero tugiye kwinjira mu cyiciro cya mbere. Turagira ngo rero tugiye kwinjira mu mwanya mwiza wo gusenga. Irakurikirwa na korali yitwa Maranatha. Hanyuma Maranatha irakurikirwa na Bethsaida. Bethsaida irakurikirwa na Gosheni. Hanyuma ya Gosheni haraza korali Turi mu Rugendo. Hanyuma ni korali 5 tubwiye, nizivaho no kugira abantu bataza kwiyibagirwa, turaza kubabwira korali zindi zikurikira. Hanyuma turagira ngo n'ubundi twinginge Pastor Adrien asenga Imana, hanyuma dutangire kumva indirimbo z'abaririmbyi. Karibu. Gira neza kuko ari wowe uduteranije. Abakozi bawe wabagiriye neza, bagiye kuvuga ubutumwa mu buryo bw'indirimbo. Ubagirire neza, ubane nabo, Mwuka Wera abane nabo, baririmbe banezerewe, kandi rwose data abo amagambo bavamo agirire neza, afasha abari hano bose. Ndagushimiye Mwami kuko urabafasha muri byose, mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Amen. Abisiraheli bajya kurwana n'Abamediyani, wababaye hafi ntiwababaye kure Mana, wababaye hafi urabaneshereza. Abizeye Imana nimuhumure, abizeye Imana nimukomere, kuko dufite umugabo utuba hafi, nimuhumure azatuneshereza. Kuko dufite umugabo utuba hafi, nimuhumure
azatuneshereza. Abizeye Imana nimuhumure, abizeye Imana nimukomere, kuko dufite umwuka utuba hafi. Nimuhumure azatuneshereza, kuko dufite umwuka utuba hafi. Nimuhumure azatuneshereza. Urugendo duhura n'intambara, ingorane nazo ziyongera, dukomereze kwizera, tuzagera iwawe mw'isi y'amahoro. Urugendo duhura n'intambara, ingorane nazo ziyongera, dukomereze kwizera, tuzagera iwawe mw'isi y'amahoro. Yavuze yuko atazadusiga, yavuze yuko atazaduhana, kuko twavuye mu misego y'amaraso ye ku musaraba i Nyabihanga, kuko twavuye mu misego y'amaraso ye ku musaraba i Nyabihanga. Yavuze yuko atazadusiga, yavuze yuko atazaduhana, kuko twavuye mu misego y'amaraso ye ku musaraba i Nyabihanga, kuko twavuye mu misego y'amaraso ye ku musaraba i Nyabihanga. Abizeye Imana nimuhumure, abizeye Imana nimukomere, kuko dufite umwuka utuba hafi. Nimuhumure azatuneshereza, kuko dufite umwuka utuba hafi. Nimuhumure azatuneshereza. Abizeye Imana nimuhumure, abizeye Imana nimukomere, kuko dufite umwuka utuba hafi. Nimuhumure azatuneshereza, kuko dufite umwuka utuba hafi. Nimuhumure azatuneshereza. Abizeye Imana nimuhumure, abizeye Imana nimukomere, kuko dufite umwuka utuba hafi. Nimuhumure azatuneshereza, kuko dufite umwuka utuba hafi. Nimuhumure azatuneshereza.
Wasabi kwigamba
kwandika tumusange abafite imitima mu mitima muze abarura muze tumusange muze tumusange muze tumusange abafite imitima mu mitima muze abarura Akiza kacu kariwe ubugingo bwacu muze tumukurikire kukariwe nzira y'ukuri kandi niwe buhungiro bwacu muze tumukurikire kukariwe nzira y'ukuri kandi niwe buhungiro bwacu Akiza kacu kariwe ubugingo bwacu muze tumukurikire kukariwe nzira y'ukuri kandi niwe buhungiro bwacu nyura hano imbere kandi niwe buhungiro bwacu Oh haleluya haleluya
karibu Samowe uzao ufite Imana kandi uyigirire icyizere ibintu ubona bikomeye ku Mana yo birashoboka Samowe uzao ufite Imana kandi uyigirire icyizere ibintu ubona bikomeye ku Mana yo birashoboka. Urugendo rw'Isiyoni
haleluya haleluya. Araja, araja, araja,
yitwa Itabaza. Hanyuma hakurikireho korali ya Kini, hanyuma hakurikireho korali Safiro, hanyuma hakurikireho korali Meremeta, hanyuma haraza gukurikiraho korali Simuruna. ndamukunda ko Namenye neza yuko imibabaro yose yo muri iyi si idakwiye kugereranywa n'ubwiza bwo mu ijuru, kandi mfite kwizera yuko Yesu azagaruka byose bizaba bishya. Namenye neza yuko imibabaro yose yo muri iyi si idakwiye kugereranywa n'ubwiza bwo mu ijuru, kandi mfite kwizera yuko Yesu azagaruka byose bizaba bishya. Ntituzongera kurira, ntituzongera gutaka, byose bizaba bishize. Agahinda dufite n'imibabaro dufite byose bizaba bishize. Agahinda dufite n'imibabaro dufite byose bizaba bishize. Ntituzongera kurira, ntituzongera gutaka, byose bizaba bishize. Agahinda dufite n'imibabaro dufite byose bizaba bishize. Agahinda dufite n'imibabaro dufite byose bizaba bishize. Oh, hallelujah. Amen. Icyubahiro n'icyubiteka Imana yagiye. Kandi kenshi nubwo tujya tubabazwa mu isi, ariko ntabwo ariko bizaba. Yego. Yesu naza tuzaruhuka. Haleluya. Amen. Tubabazwa imihangane, nagariko bizahora kuba mutegereza, nagariko bizahora kubategereje Imana, nagariko bizahora kuba mutegereza, nagariko bizahora kubategereje Imana. Mubona tubabazwa imihangane, nagariko bizahora kuba mutegereza, nagariko bizahora kubategereje Imana, nagariko bizahora kuba mutegereza, nagariko bizahora kubategereje Imana. Ntituzongera kurira, ntituzongera gutaka, byose bizaba bishize. Agahinda dufite n'imibabaro dufite byose bizaba bishize. Agahinda dufite n'imibabaro dufite byose bizaba bishize. Ntituzongera kurira, ntituzongera gutaka, byose bizaba bishize. Agahinda dufite n'imibabaro dufite byose bizaba
dufite byose bizaba bishize. Hari ibimenyetso bigaragaza kandi birabyerekana rwose nuko ibyahanuwe byose bigenda bisohora. Ibimenyetso bihari. Oh haleluya. Yesu nashimwe. Ibimenyetso ibigaragaza byaragaragaye ko atazatinda aje gushyira mu mahoro abamwizera abategereza bizera nimumure aje gushyira mu mahoro abamwizera abategereza bizera nimumure. Ibimenyetso bibigaragaza byaragaragaye ko atazatinda aje gushyira mu mahoro abamwizera abategereza bizera nimumure aje gushyira mu mahoro abamwizera abategereza bizera nimumure. Ntituzongera kurira ntituzongera gutaka byose bizaba bishize. Agahinda dufite n'imibabaro dufite byose bizaba bishize. Agahinda dufite n'imibabaro dufite byose bizaba bishize. Ureke dushime Imana ko yaduhishe mu mababa yayo, twari twari kwapfa, ko yaturindishije ukuboko kwayo, imbaraga zo gukiza indwara no kunesha umwanzi wacu Satani. Hey, hey, Imana yacu iragahoraho ibihe n'ibihe. Hey, hey, Imana yacu iragahoraho ibihe n'ibihe. Hey, Wegeranye. twamenye kandi twizeye yuko Imana n'amarayika ukomeye bamaze kuvuza impanda abapfuye bizeye Yesu Kristo azazuka bamusanganire maze natwe abazaba bakiriho tuzahindurwa tumusanganire, tuzahindurwa tumusanganire. Amakuru twamenye kandi twizeye yuko Imana n'amarayika ukomeye bamaze kuvuza impanda abapfuye bizeye Yesu Kristo bazazuka bamusanganire maze natwe abazaba bakiriho tuzahindurwa tumusanganire, tuzahindurwa tumusanganire. Ibyiringiro dukwiriye kubigira ukabigira nanjye nkabigira bikadutera gukomera tugakomeza ibyiringiro dukwiriye kubigira ukabigira nanjye nkabigira bikadutera gukomera tugakomeza
ituro kuko kuzuka ni muri Yesu gusa ahubwo ibapfa kwiriye muri we tukabyinjira dukwiye kubigira ukabigira nanjye nkabigira bikadutera gukomera turakomeza tukabyinjira dukwiye kubigira ukabigira nanjye nkabigira bikadutera gukomera turakomeza tukabyinjira dukwiye kubigira ukabigira nanjye nkabigira bikadutera gukomera turakomeza tukabyinjira dukwiye kubigira ariko ntibiyambura uburenganzira bwo kwita ijambo
tugasobanukirwa neza yuko ari ijambo tugasobanukirwa neza yuko ari ijambo tugasobanukirwa neza yuko ari ijambo
Yeah.
Hosanna. Bwana sifiwe. Lord tuliimba Hosanna, Hosanna, oh, tuzaona tuliimba Hosanna, tuzaona tuliimba Hosanna, tuliimba Hosanna, tuzaona tuliimba Hosanna. nsabe rero abadiyakoni badufashe kubera ubwinshi bwacu birashoboka yuko twese tutabasha kuza kugera hano aho ibiseke babishyira kurikirana muri ubu buryo bukurikira dukora umurimo. Hagiye kuza korali yitwa Ahava ya Gatongo, irakurikirwa ubwo nyivuga yambye kuba iri kuja kuri tera, irakurikirwa na korali bita Bowaze ya Rwinyange, hanyuma iraza gukurikirwa na Beteri ya Mushongi, hanyuma iraza gukurikirwa n'isezerano ya Kiruhura, hanyuma iraza gukurikiraho Sauti ya Mwisho yo kumurinde. Mbere yuko muri uwo mwanya twagira ngo dusabe Pasiteri François yegere hino asenga Imana, asenga umwanya wo gutanga ituro tugiye kwinjiramo. Ndagushimiye muri uyu mwanya tugezemo, mwanya mwiza cyane nejeje imitima yacu n'ubwenge bwacu. Reka rero uyu mwanya wo gutanga iri turo ry'ishimwe abera bawe tugushimire ibyiza byose watugiriye. Reka wemere wakire igitambo cyacu. Umugisha rero n'abagiye gukora uyu murimo tubisabye Imana twizeye mu izina rya Yesu, amen.